N'ibintu ni byinshi avura n'abarozi abafatagwa mikono. Reka da. Ni uwino. Ni uwino tuhaturanye. None ko ariko yarimutse nta nubwo tumubona, ntago akunze kuba n'inaha. Ubona babuze abagabo. Mukecuru uri kugura umuti nawe? Uri kugura ariko urahinga ni weze? Uri gushaka iki? Yashaka umuti wo kugira mbone umugabo. Umuti wo kubona iki? Kamerama ntukureho rikoda. Uze waje kugura umuti nawe? Naho nezaga. Uze uri gushaka umuti nawe? N'uwiki uri gushaka? Yego muvari ko muri kunkamira? Oya humura muganga, muraho neza. Bimeze bite ko muri kunkamira? Ntonge nkunda umuntu. Oya ntago njya ndikunda. Oya humura nta kibazo. Oya ntago njya nkunda umuntu uza kunkamira mu soko. Niko. Madamu uri gushaka ntuza ari kubakoze. Umuti wiki? Wo gucuruza. Wo gucuruza? None se ntusanzwe ucuruza? Sigaje abantu batanu bonyine gusa ngahita mfunga ubundi nkabakora. Ariko baho uw'ubuntu se? Ni uw'ubuntu. Amafaranga muri amafaranga nitumara kubona ibyo turi gushaka tuzaja kubuntu. Ntago wabura umutubuzi na mutuburira abantu gufata inzu ruje mu soko ririmo abantu bize. Ribu ziba zirimo abagitifu abakarere, hano hari abantu benshi batigize gute batandukanye. Hanyuma ko abaturage baguhururira ubwo nta burozi uba washyizemo wowe? Nge mfite umuti utuma ibintu byanje bigenda. Kuki bano bana bagushungamiriza? Bano bana abana b'abanyarwanda ni abana. Kubera iki abenshi twabonaga ubaha imiti nta mafaranga? Ni ukuvuga ngo nguha umuti ukishyura amafaranga igiceri cy'ijana cyonyine gusa. Umuti afite nguhereza umuti ukazishyura ariko wamajije gukira. Yego. Nta wakwambura? Ntago ujya unyambura. Wanyambura gute nagukijije? Ubugira urambye uti umuntu yaranyambuye ngishyuza amafaranga ngendera kwishyuza amajije kuyabona uranyambuye. Tugende yishura. Ntabwo ndiho niyumvisha ukuntu abantu baguhururira. Ubwo wowe nta kantu uba wabashyiriyemo. Hano hari gukorerwa ibiki? Hano hari hano harimo ibiki? Muhagarare gutya mbahereza umuti. Umuti bari gutanga umuti. Umuti wiki? Ngo nidagarara ntago mbizi ntago nzi ibyari. Madamu hano harimo ukandagiramo. Bazaba ngo ni umuti bari gutanga. Umuti ngo w'ibiki? Ntago mbizi. Ngo ni umuti go guhingiraho, ngo kwirukana ngo amarozi ngo kakaguhingiraho ngo batazakwabura. Uyu mugabo nibyo arimo gukorera. Ngo. Oya da. Ngo ni amarozi ngo batazamwabura. Niko ari kubivuga. None uyu ni umuvuzi gakondo? Ni umuvuzi wa gihanga. Ni uwino? Ni uwinaha. Uramuzi? Turamuzi twese, ni umuvuzi wa gihanga. Aravura bamuroze ibirozi, arabivura inyatsi akazivura. N'ibintu ni byinshi avura n'abarozi abafatagwa mikono. Reka da. Ni uwino? Ni uwino tuhaturanye. None ko ariko yarimutse nta nubwo tumubona, ntago akunze kuba n'inaha. Ntago ari uwino? Ni uwino ariko tumubona rimwe na rimwe. None ubwo ari gutanga ngo imiti y'ibiki n'ibiki? Ubu ari gutanga abahingaga ntibeze, abarara barotaguzwa, nizo miti ari gutanga, ababuze abagabo nizo miti ari gutanga. Ubona babuze abagabo? Mukecuru uri kugura umuti nawe? Uri kugura? Ndi kureba uko bimeze. Ntaberaga ubuntu bakeye bakamwishura. Oya genda. Ni ubuntu nta n'igiceri cy'ijana baka. Iyo ukize uraza ukagira gute ukamuhimurira amafaranga mwavuganye. Oya da. Ni ubuntu. None aba bose ubu ni waje kureba agati kubu uracuruza n'ibigende mbwira ndi kugira ngo ndi kubanza kumviriza mbona nashobora kuwutwara ndende ubuhinzi ngo ubuhinzi ngo ibyo ari kuvuga ngo ari kuvura ngo naba ari ibihato ngo amarozi. Reka da. Abantu bashaka umuti bose ukagenda amaye mwishakira ibintu bashiriramo mwese. Niko. Urahinga ni weze? Uri gushaka iki? Yashaka umuti wo kugira mbone umugabo. Umuti wo kubona iki? Kamerama ntukureho rikoda ngo umuti w'ikima. Wo kugira ngo mbone umugabo. Urashaka umugabo nawe? Bwite. None se ubu wizeye ko uyu muganga ari buguhe uwo muti? Ndabyizeye. Asanzwe agenda muri rino soko? Ni rimwe na rimwe. Cyamaye nka data. Uze waje kugura umuti nawe? Naho nezaga. Ntabwo weza? None se ubu ufite icyizere kuri biri bugende neza? Ashaka ikintu muhereza mu muti. Iki wakwibinka yawe yagenda ako kanya agahita yigarura. Yego se nguyu se. Waje kugura umuti nawe? Naje kugura umuti. Ufatira iyo shusho shanu. Barabyaburaga. Buretse gato ndavugana n'uyu muganga nyuma baze amenye bano baturage. Uze uri gushaka umuti nawe? N'uwiki uri gushaka? Ntabwo yadusobanuriye. Barakwabuye uracuza ntibigende, icyo gihe uraza, icyo gihe niho nguhereza uyu muti ukajya kuwukoresha. Barakoroza amarozi y'amategano, amatamikano, amawuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani. Icyo gihe uraza nkagufasha. Yego muvari ko muri kunkamira? Oya humura muganga, muraho neza. Bimeze bite ko muri kunkamira? Ntonjya nkunda umuntu. Oya ntabwo njya mbikunda. Oya humura nta kibazo. Oya ntabwo njya nkunda umuntu uza kunkamira mu soko. Mufite ikihe kibazo? Oya nta kibazo. Nuri umuganga wemewe se? Genda umuganga, ndi umuvuzi gakondo. Mvura za ngwara zananiranye. Mvura amarozi y'amategano, amatamikano, amawuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani n'ibindi. Hari ikibazo ufite uraza ukambaza nkagusobanurira. Ko ari ugiye kutwirukana byari bigiye. Impamvu mbirukana nkunda umuntu uzuntungu aza kunsakuriza mu soko ambwira ngo humura ntabwo tugusakuriza humura. Yego. Ne mwifuza iki? Oya komeza ubanze ugurishe nibariza abaturage. Niko mukecuru gushaka umuti. None yawuguhaye se? Ntabwo yari yawuma. Ko mbona ari kuvuga nabi. Ndabizi si none Niko madamu uri gushaka umuti w'iki? Wo gucuruza. None se ntusanzwe ucuruza? Ndacuruza. None ntabwo bigenda se? Oya. Bimeze bite wowe waje gushaka? Niko uri gushaka uw'iki mwana? Ntabwo. Mbona mwirukanka se bimeze bite? Sigaje abantu batanu bonyine gusa ngahita mfunga ubundi nkabaka. Ariko baho uw'ubuntu se? Ni uw'ubuntu. Amafaranga muri amafaranga nitumara kubona ibyo turi gushaka tuzagaruka ubuntu. Ni ukuvuga ngo hano uyu muti uragenda ukawukoresha mu murima wawe. Barakwibye ibintu byawe biragaruka. Barakuroze uwo muti bino birozi ujye mu mavi ujye ubona baruga mu mavi hano. Uragenda ugafata uwo muti ukawutwika n'uwo ngushiriyemo wamara kuwutwika ukisiga hahantu babara. Ibyo birozi biragenda. Umukobwa wabuze umugabo rero uyu muti urawufata ukavanga n'amata y'inshushu n'umuhati utwara imirangi ya telefone wamara kubona umugabo ukamuhamagara ukamubwira uti mugana nabonye umugabo ndashaka kumfashe nkwishure ni 51,100 nzanira gusa iyo wamaze kubona umugabo. Iyo bakwibye rero nta n'icyo gicana nkwaka unyishura ari uko umajije kubona umuntu wabagize gute wakwibye. Yego. Ikindi mujye mutandukanye ubuntu ibintu. Hari igihe bavanga umuntu ngo bamuroze inyatsi. Ukavanga ngo bandoze inyatsi ngo ndahinga sineze warangiza ndashoza ntibigende kigenda gufasha. Hari abagabo n'abagore barabagwana mu ngo kubera ibyo babateze kera baraterekeraga mu miryango ya kera baraterekeraga bamara guterekera bakabateza ibintu bitanya binki hawurozi bitakayana kera bakoreshaga bamara kubuguteza ubundi urugo rwawe rugasenyuka. Icyo gihe rero uraza nkagufasha ndamanza nkareba se ko barakuroze namba ntibakuroze. Iyo maje kumenya ko bakuroze mpera ko nkagufasha. Rimwe ushobora kubaza uti kuki nagumiwe ndi umukobwa? Ese umusore agumirwa gute? Ukuntu umusore agumirwa rero ni cya gihe utereta umukobwa wamara gutereta umukobwa finali kugira ngo umujyane bikanga akaguhinduka ntacyo mupfuye. Wajya kumva ngo burya ngo wa musore ngo yasaze. Hari igihe warari umusore umukobwa amafaranga wamara kumurira amafaranga bikaza kuba ngombwa kuko akugira nabi bitekomveje ko ufite ubukwe. Hari igihe ubura umukobwa ugahera iwanyu kubera ko iwanyu baterekeraga bya bizimu bya kera bikwirukankamo gushaka umugabo bikanga ukamubona bakagutereta ukabenga bakagutereta burya ntago ari wowe mukecuru n'ufite umukobwa bimeze gutyo. Icyo gihe uragira gute? Wegera muganga akagufasha. Nje nkorera Rubavu gakorera hano Musanze gakorera mu cani kara ku mupaka w'u Rwanda na Uganda. Ngenda umuvuzi gakondo wujuje ibisabwa mfite ibyangombwa urabona ndi mu soko. Ntago wabura umutubuzi namutuburira abantu gufata inzu uje mu soko ririmo abantu bize. RIB ziba zirimo abagitifu, abakarere, hano hari abantu benshi batagize gute batandukanye. Hanyuma ko abaturage baguhururira ubwo nta burozi uba washyizemo wowe? Njye mfite umuti utuma ibintu byanje bigenda. Njye mfite umuti utuma ibintu byanje bigenda. Ubwo ni uburozi ariko nyine. Ntabwo ari uburozi. Ni ukuvuga ngo njye mvura bya kinyarwanda, nkoresha imiti ya gakondo ya kinyarwanda. Hari ibyo bumva ngo umuhurura, umunanira, umunyuragisaka, intare y'irungu, umukorokombe, umunyagasozi, ni imiti itandukanye dukoresha kugira ngo ibyacu bigende kandi bigerweho neza. Aguhaye uwe muti? W'ibisambo. Barakwiba wowe? Baranyiba. None ubwo wamaze kuwufata? Umwishyuye angahe? Nayo. Bizagenda gute? N'ubuntu. Ndareba ko ibyo yamaye biracamo. Muga kubera icyo ari ubuntu. Ntanze promosiyo ku bantu 10 ariko babaye 30. Abandi baza uwo ndahereza umuti wese arishura amafaranga 1100 cyo gushira muri uwo muti, namara gufata umujura anzanira amafaranga 50 kimwe n'ijana yasigayemo. Undi ubyemera niwe ndahereza umuti. Muze wowe uguze uhe muti? Umuti amaye ni ubuntu. Ariko nkazagerageza ibyo ambwiye byakunda nkazamushaka nkamwishyura. Hanyuma hari abaganga biyita abaganga. Uyu muganga musanzwe mumuzi mwebwe ino? Ntabwo tumuzi. Ariko iki bande bamuzi hano? Uramuzi. Uramuzi? Je ndamuzi neza. Yubatse inaha ariko ntari uwinaha. Ariko ntagakunze gukorera inaha. Akorera ahandi, aravura, avura indwara zose, nta ndwara atavura. Kandi atavura ntawe twamuhagarara imbere tumuzi. Yego. Madamu uyu muganga uramuzi? Nanjye ndamuzi. Nanjye ndamuzi. Ni ukuvuga ngo hari umukecuru wo mu Kinigi yari yarasaza atoraguraga amashashi, ariko yaramuvuye arakira. Ubu ni umukecuru ukomeye cyane, bikomeye cyane. Madamu nawe uramuzi? Ndamuzi. Ni ukuvuga ngo atanze umuti uri promosiyo nawe yawuguhaye? Njye nta yari yampa. Oya muga ngo dore nguyu nturamuha. Hanyuma wowe urashaka uw'ikimwe? Ntawe. Kuki bano bana bagushungamiriza? Bano bana aba ni abanyarwanda, ni abana baba bagira ngo barebe ibyo. Nuko babonye ninjiyemo hano. Ntago mbizi nabonye ninjiyemo hano, ariko abana barankunda cyane. Nkundwa n'abana. Nanjye ndi umubyeyi. Reka da. Mukecuru wamubwiwe n'iki umuganga? Ni nimero ze byagenze. Ubonye hano kano kanya nanjye nireka nje kureba uko bimeze. Ntago muzi. Hanyuma muga wari uriho uvuga ngo wari uriho uvuga ngo ukorera ino, ariko ngo wari umaze igihe utari hano mu Rwanda. Ubundi wari uri nabaga Tanzania, ahantu bita Kiyanza. Yego. Ubwo niho uba wagiye guhamurira rero mu kinyarwanda niko. Ubundi hano mu Rwanda amashamba yarashize, amashamba ya Tanzania, abakongo, za Malawi, iyo ni dukora imiti dukoresha. None se ubu ngubu kuba waje muri rino soko rya Kinkware niki kiba cyakumenyesheje kuri buhahurire n'abakiriya bawe? Bafite abantu bampamagaye bambwira ko bakeneye umuti. Ubu ntegereje umuntu ku kibuga cy'indege i Kanombe aturutse muri Suwede. Ndamutegereje, twari tuvugana kuri telefone akagiye kuza kundeba. Aje kukwivuza. Turahurira mu mujyi Musanze. Niyo mpamvu navuga ngo hari abantu 10 ntegereje, yego guhereza umuti ngahita mfata inzira nkagenda. Yego. Hanyuma rero twebwe turi abanyamakuru, turi ijisho rya rubanda, tuba dukwiye no kumenya ibibera hano. Twaje tureba imyaka y'ibihingwa, abaturage ba hano bareza bameze neza, tujye kubona tubona abantu bakwirunzeho. None mu kanya ndo nkubaza ngo none ntabwo bwaba ari uburozi kweri? Ubu ntago ari uburozi. Hari igiti nakubwiye dukoresha kugira ngo abantu badukunde. Yego. Ngiye uramutse ibyanje bitarenze iminota 30 bingaruriye. Sinkwirukaho. Yego. Barakuroze kutabyara, kudashaka, uraza nkagufasha. Aya makimbirane yo mu ngo, mu muryango, uraza nkagufasha. Ni ukuvuga ngo utabyara ko bakuroze, uraza nkagufasha. Hari abantu biteranya ngo ubugumba waravutse uri ikiremba nta kintu nagufasha. Ariko barakuroze ndagufasha. Ibyo rero icyo gihe iyo ufite icyo kibazo unsanga aho nkorera i Musanze na Rubavu, nambuka nsanga hari amucani kaca Uganda, nkareba ikibazo ufite, nanigeze kuri ikibazo ufite nkagira gute ngahera ko nkagufasha. Yego. Uri umuvuzi gakondo? Ndi umuvuzi gakondo. Nimero yawe? Nimero yanjye ni 078 4 2 2 1 7 8 7. Yego. Ubu nuwahamagara gitifu yasanga kuzi. Nuwahamagara gitifu yasanga nzi. Okay. Hanyuma bano baturage bari hano ko turi kubona higanjemwe abana, wari uvuga ngo nuko babona ngo uri gucuruza nyine bagahita baza ari benshi. Urabona amashuri yararangiye. Bari mu kiruhuko bagomba gutembera isoko bakidagadura. Rino soko nababwiye ko ririmo ibidasanzwe, reka muduhe inzira sha. Ririmo ibidasanzwe. Hano uyu muganga mwabonye ko twinjiyemo hano dusanga ari guha abaturage umuti wa promosiyo niko yabyise, ariko ngo iyo afashe umujura Aragaruka aribwiriza ngo akaza akamwishyura, ngo niko bigenda. Nta babyeyi bari hano abana babo bagumiwe se? Uraho mama? Yego. Uyu muganga uramuzi? Ntabwo muzi. Ntabwo muzi. Reka twikomereze twirebere n'ibindi birimo ko muri rino soko. Muze uraho. Mukomere. Amakuru ki? Amakuru meza. Nawe uje kugura umuti nuriya. Uriya muti ni uw'iki ahubwo? Uriya muti ni uw'iki? Uguvura iki? Kandi nanjye naje kubabaza. Mwebwe natwe turi kubaza. Ntabwo bwa mbere natwe turi kubaza. None wagiye ukabaza uriya muganga mbonye bamuhururiye. Ubwo natwe aricyo tugira ngo dushake tumenye. Arawuguha. Dore nguyu ndawufite. Ambwiye yuko ngo gufata abajura akampereye ubuntu, nanjye ngiye kukajyana ndebe koko ibyo bavuga ko ari byo, ninzasanga ari byo nzaza kugura. Ariko hari abantu bajya biyitirira ko ari abaganga, ntabwo bashobora kubatwara udufaranga mwebwe mwarangaye. Ngo iki? Hari abajya biyitirira ko ari abavuzi, ntabwo bashobora kubatwara udufaranga mwarangaye mwebwe. Oya, ngereka nkubwire, akampereye ubuntu, ngiye kugenda mbigerageze koko nimbona ari byo nzaza. Nanone twongere tubahe ikaze bakunzi b'Umwana TV, tubahe ikaze kandi tubashimire mwese kuba mwarakoze subscribe ku nkuru zacu zose n'ibiganiro dukora. Imana ibahe umugisha utagabanyije. Reka mbwire ababyeyi, nimba utarazigamira umwana wawe muri Ejo Heza, waba uriho wibagirwa ikintu cy'ingenzi. Kandi gufunguza konte muri Ejo Heza ukoresha telefone yawe, aho ukanda *56 ugashyiraho urwego, ugakurikiza amabwiriza bagenda baguha. Iyo konte rero niyo kuzigamira abana bawe cyane, kugenda ushyiraho udufaranga duke duke. Ya nyuma yo kugera mu isoko tukabona umuvuzi gakondo yahururiwe n'abaturage benshi cyane cyane harimo abana n'abantu bakuru ingeri zose. Twifuje noneho kumenya uyu muvuzi gakondo kuko ntabwo byatworoheye kuganira nawe turi mu isoko, cyane ko abantu baba bacucitse mu buryo navuga ko kugira ngo uganire nawe umenye impamvu akora buno bucuruzi bwe bwo kuvura, ariko akabikorera no mu isoko. Impamvu rubanda bamuhururira ni iyihe? Twifuje kuganira nawe rero, byadutwaye umwanya ubuzibaye isaa 8 kugira ngo tubashe kugera iwe hano mu karere ka Burera. N'urugendo rurerure dukoze, ariko ku bw'amahirwe tugeze iwe. Turagira ngo tumenye uko abigenza umunsi ku munsi. Nkuko nari ndiho mbibabwira mu buryo bugoranye cyane, tugeze mu karere ka Burera. Byatugoye, impamvu tuvuze ko bitugoye, twari turi mu karere ka Musanze mu isoko ry'aho bita mu Kinkware. Twahageze icyari kigamijwe kwari ukumenya ngo abaturage bo muri kano gace babayeho gute, cyane ko rino soko rijya rirahirirwa ko ari isoko rizamo tuno turere, akarere ka Burera, aka Gakenke, aka Musanze n'akarere ka Nyabihu. Ni isoko rero usanga ryiganjemo ibintu byinshi. Twahageze dushaka kumenya ubuzima bw'aba baturage, ese mu by'ukuri nk'uko bahora babivuga hameze gute iryo soko abantu benshi bahururira rimeze rite? Tukihagera twagiye tubereka amashusho atandukanye, ariko tuza noneho kubona uyu mugabo mubona twicaranye nawe, tubona abaturage bamuhururiye. Birumvikana ijisho ni ikintu kiryoherwa, ndetse dushaka kumenya niki kihabera. Dutangazwa no kubona ari gutanga ibyo bita promosiyo ku bantu mbese bafite ibibazo bya bindi twavuga ngo biba muri sosiyete byinshi bigiye bitandukanye. Tubona abantu mbese bamuhururiye. Tugerageje gucishamo mikoro yacu, bamwe uti ndasaba umuti w'ubuhinzi sineza, undi ati ndasaba umuti w'urubyaro, undi ati ndasaba uw'abajura, undi ati ndasaba uw'abagabo. Donc ibintu byinshi nyine bitandukanye, kandi ukabona ngo ari kubaha promosiyo. Noneho kuvugana nawe bisa naho bibaye akavuyo. Mwabonye ko kamera yacu yari iri hejuru, twabuze ahantu twisanzurira mu buryo bugoye. Rero Turamwinginga aravuga ati keretse nimba musanga iwanjye nta handi hantu ushobora kubemerera. Urumva kuva aho twari turi muri Kinkware mu karere ka Musanze kugera hano i Burera, ku ruhande rumwe twavuga ko yatugoye, ariko uko bimeze kose turahageze. Tubanze tumwakire, ndamubaza ibibazo nzi ko namwe mufitiye amatsiko. Dr turakwakiriye. Nta kibazo rwose, nanjye nditeguye ko mumbaza. Mumeze neza? Meze neza nta kibazo. Uratwahagije? Ni akazi. Ni akazi. Uratwahagije mu isoko, watwimye umwanya ngo tujye ku ruhande, uti muransanga iwanjye mfite ibyo ngomba kujya gukora nabo ngomba kwakira. Dusanze n'ubundi hari abo ushyize ku ruhande kugira ngo ubanze utwakire, tubanze tugushimire. Urakoze. Nari ndi mu kazi mu Kinkware, maze iminsi hanze. Iyo naje mu Rwanda abantu benshi babankeneye ko nabafasha, mfite abantu bankeneye ko mbafasha. Niyo mpamvu nagize ntikanzinduke mungeraho mbimakanya, ariko mwihangane. Kubera ko iyo ndi gufasha abantu simba nshaka umuntu undogoya winjira mu buzima bwanjye. Jese wabanje no kuvuga ngo turi kukurogoya, kandi rero ntabwo twari tuzanywe n'ikiba, ahubwo kubona abantu baguhururiye twebwe twavuze ngo ni iki kibaye hano. Ni abarwayi, buri aba barwayi benshi muri iyi minsi hate ibintu byitwa by'amarozi. Ni abantu benshi baba barwaye, wabonye abantu bari benshi, nanjye ntibabinyoroheye, niyo mpamvu nabimye akanya. Yego, reka noneho banze wibwire abadukurikiye kugira ngo tuze kuganira bamaze kukumenya rero. Ku batakuzi, njye nitwa muganga gakondo uhanga muri byananiranye. Barakuroze amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani. Aho ngaho rwose uraza nkagufasha. Kutabyara ko bakuroze, kudashaka ko bakuroze, uraza nkagufasha. Ngiye nsuzumira igiceri kimwe cy'ijana gusa. Cyamaye nka data. Igiceri kimwe cy'ijana. Banza wibwire abadukurikiye. Nitwa Dusemana Teresifori ku mazina yanjye. Papa akitwa Ruzihitiramo, ari Kiyanza. Ruzihitiramo. Kiyanza ko ari Kiyanza mu burasirazuba? Oya, Tanzania. Ubwo burasirazuba bw'u Rwanda, Tanzania. Oya, uba wambutse umupaka. Kusoma Yego. Tanzania. Niyo papa akora, niyo wandaze n'ibi ngibi. Yego. Ibi mubona nkora. Reka noneho ubwo rero nibyo tugiye kuganiraho, cyane ko twari dufite n'amatsiko. Tugushimire ko duhaye uyu mwanya, kandi abarwayi muhagaze aha mwihangane, ndabizi muramukeneye, ariko natwe ubu ari kuvugana n'abandi banyarwanda benshi. Muganga rero, nyuma yo kubona tugusanze muri ririya soko ryo mu Kinkware ko bahita, tubona abaturage baguhururiye. Banza tubwire impamvu abaturage baguhururira. Impamvu abaturage bampururira, iyo naje mfite imiti ndavura, isi yose iranzi. Iyo bumvishe nageze mu Rwanda bagwanyiriza kumenya ahantu ndi gukorera. Ni benshi bampamagaye bati uzaza ryari, uzaza ryari. Baga gahunda y'uyu munsi, maje kuba gahunda y'uyu munsi nibwo mwasanze nahuriye na bariya, turaganira nta kibazo. Bakora ibyo ndabakorera, mwifuza ko tuganira aho ko mumbaza iki kubagenza hano, mwifuza ko twavuga. Yego. Ubwo no muri turagira ngo tuvugane ku buvuzi bwawe, ariko dushingiye hara ku isoko, ubwo uraza no kugenda tubwira n'ibindi turi buze kukubaza. Nta kibazo. Ubwo twabonye abaturage wari uri kubaha umuti. Kandi bose ubona babishaka bashishikaye imiti y'ubwoko bwose. Bibaranzi. Yego. None ikibazo ngikiriro nshaka ko abanyarwanda ubasubiza. Kubera iki abenshi twabonaga ubaha imiti nta mafaranga? Ni ukuvuga ngo nguha umuti ukishyura amafaranga igiceri cy'ijana cyonyine gusa. Imiti afite nguhereza umuti ukazishyura ari uko wamajije gukira. Yego. Nta wakwambura? Ntabwo ujya unyambura. Wanyambura gute nagukijije? Ubugira urambye uti umuntu yaranyambuye ngishyuza amafaranga ngendera kwishyuza amajije kuyabona uranyambuye. Tugende yishura. Mfite ubushobozi bwo kwishura bitewe kuko ubushobozi ntabwo kugira bakwishure nabukoresha nkishura. Yego. Twabonye abaturage rero bagusaba imiti itandukanye. Imiti bagusabaga yari yibihe bibazo bafite. Abenshi bafite ikibazo cyo kudashaka ni abakobwa, abandi ni abamama bafite amakimbirane mu ngo, abandi bashaka gushira mu mirima yabo na business itagenda. Ubwo no kuvuga ngo rero uyu munsi wahageze nyuma y'iyo minsi wari umaze utari no mu Rwanda uri Tanzania, uza uruhukira kuri iriya soko. Noneho ndagira ngo turebe iriya shusho. Iyo ubona noneho bakuzengurutse kuriya, ntabwo ubona ko mufite ibibazo mwebwe abavuzi gakondo? Oya, nta bibazo dufite. Twaba ko dukemura ibibazo. Ugira ikibazo gutukemura ikibazo, twe dukemura ibibazo twe nta bibazo dufite. Gusa umuntu agira ibya stress, niyo mpamvu bambazaga nkana kwihorera ndi mu soko. Urumva n'uyu umuntu umpamagaye muranyihangane namwitabe, hari ikibazo? Nta kibazo, mwitabe. Murakoze cyane. Yego muvandi. Ngo ugeze ahagana he? Uri kuri moto, uri kuki? Fata akamoto, fata akamoto kabwite, ndashaka kugera kwa muganga utuye inyuma y'umurenge, barahita kugeza mu rugo iwanjye. Yego yihute rwose, inyuma y'umurenge urahita ungeraho nta kibazo ngufashe. Urakoze cyane. Aho rero ni ukuvuga ngo nyuma y'uko uvuye Tanzania abaturage uza bafite ibyo bibazo. Nabonye harimo abakecuru, mbonamo abagabo ubona bakiri bato n'abakuze, mbonamo abakobwa n'inkumi. Aba bantu bose niko baba bafite ibibazo. Bose niko bafite ibibazo cyane. Abakobwa bafite ibibazo byo kudashaka. Muri iyi minsi hari abarozi bateye nabi cyane. Araruga umukobwa ntashaka umugabo, ariko jya uraza nkaguha umuti ugashaka. Iyo byanze hari igihe byanga kubera ubushiga bufite. Yego. Ni ibyaha ko bakuroze. Iyo ntago mvura ubushigabo, aho ko mvura ko warozwe. Uraza nkareba, mfite imiti nkoresha nkareba. Urabona ikintu igihondohondo. Iki ngiki. Igihondohondo uraza ukagikandagiraho. Wamara kunagira kuri iki gihondohondo, ibibazo byawe byose ufite mbibona nkoresheje iki gihondohondo. Urakoze cyane. Rwose dore ngiki. Reka noneho turebe rero. Ubwo ngubwo ndashaka kukubaza ibibazo bigeze kuri bitatu kandi byumutse, nzi ko uri buze kubidusubiza. Ndagusubiza nta kibazo. Yego. Uriho uravuga ibintu bijyanye n'amarozi. Ntabwo ndiho niyumvisha ukuntu abantu baguhururira. Ubwo wowe nta kantu uba wabashyiriyemo? Ni umuti nkoresha. Ni umuti ukoresha. Umuti nkoresha abantu bakaza. Noneho ikindi nshaka kukubaza, hari abavuzi benshi biyitirira ko ari abavuzi. Yego. Kandi ugasanga nyine baririrwa babikorana cyane ndetse bakanahururirwa. Reka udusangize wowe uriwe nyirizina. Yego. Genda umuvuzi gakondo nabikubwiye uhanga muri byananiranye. Yego. Mvura amarozi y'amoko yose bitewe n'ikibazo ufite. Ubwo wageze iwanje ntukire urigendo, ushaka no kwivuza ahandi hantu. Yego. Abo bavuzi bare bajya batwitirira ngo nabavuzi gakondo. Bamwe bakita abapfumu, abandi bakita abavuzi gakondo. Ariko njye nkunda kubwira abanyarwanda ngo baje amanza gushoza bari bantu bagiye kugira gute kwivuza. Hari abatubuzi muri misi biyitirira amazina yacu, ahubwo ati ngende muganga kandi atari muganga, akakurira amafaranga ntagufasha. Abo barahari rwose. Yego. Noneho wowe se niki kitubwira ko uri umuganga nyine, ko nabyo ari ngombwa ko abantu babimenya hano kuri televiziyo? Ikimenyetso waciboneye, nageze mu isoko rya Kinkware wabibonye. Baturage bose yose yahuruye. Bati wa muganga yaje, wa muganga yaje. Nese iyo mba n'umuteka mutwe, hari amakuru wakwe ko n'umuteka mutwe. Bose bakubwiye ko ndi umuvuzi. Ndazwi, si yose iranze. Kandi urabyemerewe ubwo ufite certificate cyane, mfite n'ibyangombwa nahawe n'urugaga bavuzi gakondo. Ubwo nimba mbyumva neza, televiziyo ikurikirwa n'inzego z'igihugu n'abaturage basobanutse muri rusange, nutwemerera telefone yawe turayishyira mu kiganiro. Nta kibazo mushire ku kiganiro. Okay, reka noneho turebe rero, ndagira ngo abanyarwanda basobanukirwe. Ni izihe ndwara uvura? Mvura amarozi y'amategano, amatamikano, amahuherano, kurotaguzwa, imyuka mibi, amashitani, amakimbirane yo mu ngo. Uramutse ufite umugore akakunanira akajya mu bandi bagabo, uraza nkaguha umuti nasubireyo. Ufite umugabo akakunanira, nguha umuti nasubire mu bagabo. Reka cyane rwose. Akajya akunda wowe wenyine gusa. Yego. Ibi bivuze iki? Urabona uru ni uruhu rw'ingwe. Urarubona? Uru ni uruhu rw'ingwe. Iyi ni ingwe. Iyi ni ingwe y'ingore. Yego. Urabona hano iyi ni ingwe y'ingabo. Ingwe iratinyika rero buriya. Ingwe nico giti gitinywa mu nyamaswa zose zibaho ku isi. Ni ukuvuga ngo uruhu rw'ingwe hari ukuntu baba barakuroze, ukaza wamara kukuroga ukaza ndarukoresha. Urabona nibwo nkoresha hano. Ufite uburyo ubikoresha? Uburyo mbikoresha. Ngiye hano ndagushika iyo bakuroze. Shika umuntu wakurogeye, nkamuhamagara mukanivuganira. Niyo mpamvu abanyarwanda bose bahururanje mvugisha ukuri. Byo nashoboye ndakubwira ngo ntabwo mbishoboye. Yego. Reka rero tugiye kugana ku musozo, tunareke n'aba bantu ubafashe, ariko nibiba byiza ushobora no kuganira n'umuntu umwe. tukanareba kuri kamera yacu muri bano barwayi bawe ntihagira ubyemera. Nta kibazo rwose. Barihangana akanya mba mbatwaye, ntabwo wenda navuga ko atari ak'ingenzi kuri mwebwe mwari mumukeneye, ariko natwe twari dukeneye kumenya uyu muganga tubona uhururirwa n'abantu aho ageze. Hari icyo waba utavuze mu byo tuganiriye kugira ngo bibwire Abanyarwanda? Yego, icyo nashaka kuvuga, Abanyarwanda, abanyamahanga, ndagira ngo mbabwire abantu batwitirira ko ari abavuzi gakondo. Natangiye mbabwira ko nkorera i Rubavu, akorera i Musanze, akorera mu Cyanika, hari ku mupaka w'u Rwanda na Uganda, ari naho turi. Urakoze cyane. Ni ukuvuga ngo rero hari benshi bitirira amazina yacu, aho uzagera bakaguca amafaranga ndetse igiceri cy'ijana cyo gusuzuma. Hari benshi batwitira bati ninjye wa muganga wakoreraga mu Kinkware cagihe, ninjye wakoreraga mu Cyanika, ninjye wakoreraga i Butaro. Yegereza uruvugiro bakumve. Ninjye wakoreraga i Butaro, ninjye wakoreraga i Burasirazuba. Kandi ari kukubesha kugira bakorera amafaranga. Aho uzagira bakaguca igiceri kirenze 100, uzamenye ko atari njye kukuvura. Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, abanyamahanga, nkunze cyane gutembera muri Amerika. Hari abantu benshi nafashije. Yego, uramutse ugezeyo bagufata nk'inkimwe. Hari ya Tanzania horo ni mu rugo, niho papa avuga. Kongo ni mu rugo, hari haraguru. Ariko icyo nshatse kuvuga, ndashaka kugira ngo mbwire Abanyarwanda, abanyamahanga bagiye bamanza gushishoza ibyo bagiye gukora. Nsuzumira igiceri kimwe cijana cyonyine gusa. Okay. Murakoze cyane. Yego, tubashimire cyane, aduhaye umwanya utari mutoya. Tubashimire cyane namwe muri inshuti z'akadasohoka. Twamusanze mu isoko tubona rubanda baramuhururiye, ariko natwe tubyibazaho, tugira amahirwe tumusaba ko twabonana nawe arabitwemerera, none twageze iwe tuganiriye byinshi. Ariko mu by'ukuri reka tuvuge ko itangazamakuru turi ijisho rya rubanda. Iyo ubonye umuntu bamuhururira ushobora kubyibazaho ukavuga ngo niki kibaye, kandi nk'uko anabivuze hari abavuzi nyine biyemeje gukorera amafaranga mu buryo bunyuranyije n'amategeko, aho biyitirira umwuga bakora. Uyu mugabo rero we twasanze hano aravuze ati jyewe ntabwo niyitirira ibyo nkora, niyo mpamvu ndetse yemeye ko nimero ye tuyishyira mu kiganiro kugira ngo nimba ushaka kunyomoza, ubwo ndavuga bari mu nzego z'ubuyobozi, nimba ushaka kunyomoza wamuhamagara kugira ngo koko mumenye neza ko ari umuvuzi. Gusa tumushimire ko yaduhaye uyu mwanya wo kugira ngo tuganire nawe. Telefone ye niyo ngiyo, ubwo ndavuga cyane cyane abo mvuga ni inzego z'ubuyobozi, nimba mushaka kumenya ko ari we koko mwayikoresha, kuko turi ijisho ryo kubafasha. Ariko n'abaturage mwifuza no kumwivuzaho mu gihe koko yamaze kutubwira ko ari umuvuzi ubifitiye n'ubwo bushobozi, ubwo mwamuhamagara namwe kuri nimero zanyu. Ngira ngo nkuko avuze ati njya ntembera muri Amerika, ubwo n'abari mu Rwanda, ubwo nabwiye abari mu Rwanda, ariko namwe nimba uri no hanze y'igihugu wamwandikira ukamusobanuza byinshi ushaka kumenya. Ngereka mbashimire, nitwa Emmanuel Kanani, dushimire na muganga wakoze cyane. Muganga, murakoze cyane.